Imyitozo bakora ubona ko arusha bagenzi be. Oya, différence uhita uyibona. Nyine irahari, kandi n'ikindi kirenze ni umuzamu uri kuma solution ya pasiporo ye yo kuba uri Umunyarwanda. Umunyarwanda. Ni umukinnyi mwiza, Umukinnyi ariko ni w'Umunyarwanda. Umunyarwanda. Ibyo bihita bikarifiya uwitwa Yves mu ikipe ya kabiri direct. Yves Kuko rwose azaba ari umuzamu wa kabiri azaba ari umuzamu kuri usimbura Rwose Olivier. bihita bimukarifiya kuba umuzamu wa kabiri. Yavuze ati: "11 banjye, uwukina kuri kabiri njye nizeye 100% ni Serumogo Ali Omar." Niwe wabanjemo. Narakubikubwiye. Kabiri. Ariko Kabiri. Serumogo Ali Omari aramwemera. Umutoza arakubwira ati: "Njyewe umukinnyi utagenda ngo akore cross, akore cross, nabikubwiye, azigarure surface de réparation." Narabikubwiye rwose. Ntabwo bikunda. Ati: "Ubwo Kabange characteristics nabonye yaba umudefanseri mwiza, azi kudefanda, afite Cyane, imbaraga, Kabange arabizi. ariko côté technique, techniquement donc, mu buryo bwo kumenya umupira, Serumogo arusha Arusha Kabange. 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 Oya, nibyo, ni Kandi ishashi. ukuntu rucabana. Serumogo ni ishashi abagenda. No, na touche ye, arakunda agatusha. Serumogo. Urabona umwe ni umukozi, undi ni umutekinisiye. Serumogo ikintu asabwa ni kimwe, ni kimwe. Travail défensif. Ariko Bruno Ferry banabimwibutse ko hari derby ebyiri ritakaje kubera Serumogo. Ariko uretse nkubwire akantu, yazitakaza Serumogo kubera yabuze couverture, kuko ni umukinnyi uzamuka. Nibyo ndi kukubwira. So kuri préférence ye, atagishije inama undi muntu uwo ari we wese, Serumogo niwe wabayanje kuri kabiri ye muri deka. Serumogo rero utaramuvaho, muvugeho akantu gato. Kapitene. Serumogo ni umukinnyi mukuru, imyaka ye ni mikuru. Serumogo ni umukinnyi wenda ashobora kutagukinira match zose bujyanye n'imyaka ye, ariko Serumogo kuri match yateguye, yaryamye neza, Serumogo aba agenda. Twagiye. Kuri gatatu ye, uyu mutoza ati ngo bire kupepesa macho. Dao. Bamwita Dao. Oya, yaza Ni amwizaniye. Différence. Aramuzi. Na Ni Ganijoro. igisobanuro cya gatatu akeneye Ako mu murebe, ikipe ya murebe ari Rayon Sports. gutambuka. Regis yavuga ngo amaguru, murebe, murebe Dao. Gutera amanota. Nk'ubu imbere yawe. Uwo ngo w'inzobe. Uwo Uwo nguwo w'inzobe. Aimable. Uw'ama dreadlocks. Amaguru ye arimo akantu k'agategura Uri kabo. gutera amanota se? Nina. Kuko Bamwita nakanze. Asumani Confidence aba Asumani. Barayitwara kugenda ukagera hariya kuri ziriya ntuza Shozibu. Arakomeza ajyane nayo mpaka. Ikosa wagira ari kugwira aho ngaho. Asumani muri Asunani mu mfuruka, ikosa wakora rimwe aragucenga cyane Oya, rwose. Ariko hari n'utuntu tw'ibanze umuntu aba akora ukabona ko yeminiye areje. So gatatu yitwa Dao Azizi. Aziz N'urucabana. Dao Niyo ya yabanjemo Burkina mu ikipe Faso. ye. Axe centrale, arakubwira ati: "Njyewe mfite le grand papa." Bamwita Le grand patron, Yannick Bangara. Bangara. We Technique ni ni ibihumbi. ukuvuga ngo tutiteye ku cyaba icyo ari cyo cyose, Bangara muri axe centrale yari niyo wizeye umwanya. Bangara nawe. Ubwo abandi bose bazi. Niwe Oya. mukinnyi ufite umwanya. Hari undi afite ugomba gukina, ariko ikibazo gihari Namwe ngo ni pasiporo. Chimanga Chilembi. Uko yababanjemo, yamubanzanyijemo na Chimanga ubundi muri Chilembi. Yasa Chilembi. cyane, Chimanga na Yannick Bangara. Chimanga ajya kumwatakira, undi Yannick asigara Bangara ari ko libero. Akina ibintu biri posé. Asigara Ukina acunze kuri urugo. Chimanga Muri ni match umwe kimwe. ni nyir'urugo, undi ni Niwe ukujya. mukinnyi w'umubora uzi gusohora ballon kurusha abandi. Cyane rwose. Kandi ni qualité ikomeye. Ibyo byo We ngo ballon, ngo ashobora gukina match yose nta ballon nimwe aranshe erikeka Lawrence. Ikintu cya mbere navuze ukivuga ku icyo kintu weme, nicyo kintu cya mbere umutoza yabwiye aba bakinnyi: "Ntabwo nkunda umukinnyi udegaje umupira." Abashaka Ntabwo bakine akunda bakine umukinnyi bagahererekanya. udegaje umupira. Ntabyo kugitera. Yarabibabwiye rwose. Umutaramu bivuze ngo muri axe centrale yari Chirombo n'umutaramu utwaye Nick Bangara. Chimanga. Chimanga Preto. Chelembe. Sibyo, Chelembe. Gatandatu ngo agira umwe mu nzovu. Gatandatu n'umwe n'ubundi bamwita Kito. Likau. Ngo hari gatandatu imwe mu nzovu. Aragukandagira, agukubita ukuboko, agasigarana umupira. Akanawutwara. Agasigarana umupira, nicyo agukorera. Gatandatu ye niyo yabanjemo. Derby ndumva yatinze ngo njye Samira. kwirebera. Samira ni umufana. Oya, nzajya kwirebera. Oya, derby ndumva yatinze ngo njye kwirebera. None se Regis, wowe ukurikije intwaro bari kuvuga nawe Kane kujya nari kuzireba. mvuze kane, navuze uyu mutaramu bita ni Chimanga, Chimanga. ndetse na Yannick Bangara. Gatandatu ni umuzayirwa, n'uyu naje gusanga. 11, 8 nkawe cyangwa 7. N'abakongomani n'Abarundi ni imvange. Ni bande se? Bafitemo akantu k'akazayirwa. Ni imvange. Abazayirwa twagiye. Na Rika. Umunani we aravuga ati uko Umunani mubona ni Richard. ukuntu awurekipera Oya, ni Richard. n'ibitekerezo afite Ntuyobye. n'ukuntu awuzengurukana ku kamoso ke, nta kindi Oya, kintu ni cyakora. Richard. Abedi ntagende Ndayishimiye. yicara akore, asubire muri ya Richard. micanga ya Kicukiro. Ndayishimiye Richard muri 11. Shushu w'abareyo Abedi. Ku munani. Shushu w'abareyo. Ati, kubera hari Araza gukiranuka n'abareyo. Nakimusaba Abedi uba ko tumuzi wo kubera muri ko polisi. nakimusaba wo kiretse yo Reka kujya twumve kurekipera Aime. myinshi, urumva ari gukina ari à l'aise. Niwe ukereya possession, ukereya. Abagenda ahantu ni sui grace, abagenda ahantu hose. Richard afite relance muri profondeur, abayishyirayo barayirekipera, bisaba ngo yime cyangwa ntabwo. Abagenda yakoraho akanushaho. Ndayishimiye Agenda yakoraho. Richard. Ndani nimero 8. Cyane. Shushu w'abareyo. Nimero 10. Tony Kitoga. Yavuze ati hari umuntu bita Tambwe Guruwari, niwe mukinnyi so far mwiza muri Rayon kuri assist, ku bitego n'iki byose. Hakaba n'undi mukinnyi waje gukina ku 10, naje musanze mukinisha 10, witwa Tony Kitoga, uri intelligent, donc umunyabwenge.